Isomo ryo mu gitabo cya mbere cy'Abami. Umunsi wo kwegurira Uhoraho ingoro, umwami Salomoni ahagarara imbere y'urutambiro rw'Uhoraho mu ruhame rw'ikoraniro ryose ry'Abayisiraheli. Arambura amaboko ayerekeje mu ijuru, aravuga ati: Uhoraho Mana ya Isiraheli, nta mana iriho ari ku ijuru no ku isi ihwanye nawe, yakomereza nkawe isezerano n'impuhwe abagaragu bawe bagenda imbere yawe n'umutima wabo wose. Ariko se koko Imana ishobora gutura ku isi? Ijuru ndetse n'ishema ryayo ntushobora kurikwirwamo, nkanswe ingoro nubatse. Uhoraho Mana ya Isiraheli, wite ku mugaragu wawe ugusenga agutakambira, wumve induru n'isengesho umugaragu wawe akugezaho uyu munsi. Amaso yawe uyahange kuri iyi ngoro umunsi nijoro, ahantu wavuze uti izina ryanjye rizaba ahangaha. Umva isengesho umugaragu wawe avugira aha hantu. Jya wumva gutakamba k'umugaragu wawe n'umuryango wa Isiraheli bagirira aha hantu. Wowe ujya wumvira mu ijuru aho utuye, wumve kandi ugire impuhwe. Iryo ni ijambo ry'Imana.